Kuva imyaka ibihumbi ishize, gukururana hagati y'umukobwa n'umuhungu uko byahoze niko bikiri. Uko tubonamo ibiryo byarahindutse, ndetse n'uburyo tuganira byarahindutse, ariko igikurura umuhungu ku mukobwa n'igikurura umukobwa ku muhungu uko byahoze niko bikiri. Ibitekerezo byacu n'ubwonko bwacu buracyatekereza uko bwatekerezaga imyaka ibihumbi ishize. Nubasha kubyumva, ni nako n'ubuzima bwawe buhinduka, ukamenya kuganira n'abakobwa cyangwa kubaganiriza. Ikintu ugomba kumenya, abakobwa bazahora bakunda abahungu, abo bita aba bad boys cyangwa abahungu babi cyangwa b'abagome, ariko si bw'impamvu utekereza. Nkura natojwe kuba umwana mwiza, mama niwe wandeze, ariko hano harimo ingaruka zo kuba narakuze ntafite umubyeyi w'umugabo, kandi ibi ngibi hari ingaruka zikomeye bikugiraho mu buzima bwawe, ariko izi ngaruka nanone ni mu gihe wazemereye. Abahungu bamwe bagira amahirwe yo ku ishuri kubona abajya mu mwanya w'umubyeyi w'umugabo, bakabigisha basics zimwe na zimwe umugabo agomba kugira. Abandi bagira amahirwe yo kubyigisha, ndetse hari n'abagira amahirwe yo kugira ababyeyi ariko ntibazigere bamenya uku kuri ariko ugiye kwiga uno munsi. Buri mukobwa ku isi aratandukanye, atandukanye n'uwundi, ariko bafite ibyo bahuriyeho. Abahungu bamwe na bamwe bakeka ko gukurura abakobwa ari ibintu bigoye. Tekereza ibi ngibi mu masegonda makeya. Ibintu bidukurura nk'abahungu ni bimwe. Turashaka twese umukobwa mwiza kandi utari umusazi. Byoroshye gutyo. Turashaka umukobwa utari umusazi, utazagusaza cyangwa akakubuza amahoro. Kandi ikindi kintu gikurura abahungu ni uburyo umukobwa ateye. Ariko se abakobwa bo bakururwa n'iki? Kugira tubyumve, tugomba gusubira inyuma imyaka ibihumbi ishize. Mbere y'amasoko, imodoka ndetse n'amafilime cyangwa Netflix. Ibyo abakobwa bashaka uno munsi ni nabyo bashakaga imyaka 1000 ishize. Tubyinjiyemo neza, ikintu umukobwa ashaka ku mugabo uwo ari we wese ni imbaraga. Yego koko, ikintu ashaka ni uko ufite imbaraga, ariko ibyo ni inyongera, kuko imbaraga za nyazo umukobwa aba ashaka cyangwa zimukurura ni iziva mu bwonko bwawe. Abakobwa bose bari mu buryo bashaka umugabo ufite ubwenge buhambaye. Niyo mpamvu kwiyizera birusha imbaraga ibindi bintu byose waba ufite. Kuba umukire cyane, umumiliyoneri, ufite n'ibindi bintu byinshi bikurura abakobwa, ariko udafite icyizere cyangwa utifitiye icyizere, ntabwo uzigera uba umugabo nyawe. Impamvu icyizere gikurura abakobwa cyane ni ukubera ko kuva kera mu myaka ibihumbi ishize nizo zahoze zikurura abakobwa kuva icyo gihe cyose. Umugabo abagabo benshi bareberaho, Craig Pruitt, yahoraga avuga ku bintu bijyanye no guhangana n'ubwoba. Buri bwoba bwose uhuye nabwo, uwo ni umugabo ushaka kuba, hangana nabwo. Uburyo bworoshye kandi bukomeye bwo kongera icyizere cyawe cyangwa kwiyongerera icyizere ni ukureba ubwoba mu maso ndetse ukabutsinda. Iyo ubwoba buvuye mu mutwe wawe, busimburwa n'imbaraga nyinshi zishashagirana mu bintu byose ukora. Ibyo ni byo byitwa icyizere. Mu myaka ibihumbi byose ishize, iki ni cyo kintu abakobwa bahoze bashaka mu bagabo. Yego, uko usa hari icyo byongeraho, ndetse n'amafaranga ni itegeko, ariko ikintu kiyoboye byose ni icyizere. Ndetse uko ukigira igihe kirekire ni nako bikorohera gukurura abakobwa, amafaranga, inshuti nziza ndetse n'ikindi kintu cyose ushaka kugeraho mu buzima. Rero urufunguzo ku mutima w'umukobwa uwo ari we wese ni icyizere. Iyo ugeze aho ukanda muri telefone yawe, icyo haremewe gukora nicyo kiba, cyangwa ibuto yose ukanze kuri telefone yawe ikora icyo yaremewe gukora. N'abakobwa niko bameze, kandi bari mu buryo iyo umuntu afite imbaraga cyangwa icyizere birabakurura cyane. Uko niko byahoze, ni nako biri, ni nako bizahora. Niba ufite icyizere muri wowe, ni nk'urufunguzo rukuzanira n'amafaranga ndetse n'ibindi bintu byose bizana no gukurura abakobwa, ndetse ibi ni nabyo bintu umugabo akeneye. Nurangiza kureba iyi video, ukore ikintu kimwe, atari mu gitondo cyangwa icyumweru nigishira. Hangana n'ubwoba bwawe. Yego, ndabizi bizakugora kubikora, uzumva ubangamiwe cyangwa uri ahantu utisanzuriye, ariko nusunika uzasanga bwa bwoba butari n'ikintu, ntabwo bubaho, ndetse bugatangira kugenda. Wenda urashaka gukora siporo cyangwa ufite ubwoba bwo kuvuga ikintu kugira ngo abantu, kuko ukeka ko abantu baguseka, wowe hangana n'ubwoba bwawe nibura rimwe gusa, maze uzamenya icyo icyizere nyacyo ari cyo. Mwakoze gukurikira iyi video, nawe ubutaha.